hari umunyarwanda wigeze avuga ati nyakubahwa perezida rwose dutabare udukize Kagame FDLR ibikoresho n'imyambaro yambaye ni ya Kongo ndetse mpamya yuko ubu ngubu batangiye no kubona gashahara hanyuma izi ngabo za East African Community wabona hari icyo zimaze muri Kongo kugeza ubu zari zikimaze ikihe ibyo kuvuga ngo reka noneho twiyambaze FDLR igende idukureho ubutegetsi bwa Kigali ngaho noneho nibagerageza tubirebe ariko se buriya amaherezo u Rwanda na Kongo byarwana mu 23 iradukundira isubira inyuma itanga ibice byose bayisabye ubwo irabakundira ubuvuze wowe nande iyo mu 23 idatera ziriya operation zigakomeza byanze bikunze ubu ngubu FDLR ibimaze kujegera Burundi ndetse yaranarangiye ariko noneho mu 23 yakomye mu nkokora ibyo bikorwa Murabibona murabizi mugacece ururware rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi teko yivuga ngo Captain Ibrahim Traore ukuriye gatsiko ka gisirikare turabasuje turabifuriza kugira ibihe byiza badukurikiye tugiye kugaruka cyane ku nyandiko za CIA uru n'urwego rw'ubutasi rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika inyandiko zigaragaza ko hari umugambi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo wo gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda na mahoro Vieti uraho nanone Rutagengwa Vieti rimumaze kumenyera no ku munsi w'ejo yararimo adufasha gusesengura ibijyanye n'intambara yavuzwe na Lieutenant Colonel Emmy wo muri Repubulika ya Uganda niko inkuru wayibonye ya igihe iyo nkuru y'igihe nayibonye nayibonye ejo kuwa mbere bavuga bati inyandiko z'urwego rw'ubutasi za Amerika ziragaragaza ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imaze igihe ifite umugambi wo gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda nibyo bavuga ko hari page imwe isa naho yayobye ivuye mu butasi bwa Kongo birumvikana ko iyo page yarayobye niho rero ubwo butasi bwa Amerika bwatangaje yuko leta ya Kongo ifite umugambi wo gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda yifashishije imwe mu mitwe nka FDLR na Mai Mai. Ibyo rero ntago navuga yuko ari bishya. Ntago navuga yuko ubwo butasi bwa Amerika bwibeye. Kuko nubundi byabayeho kuva na kera. Uhereye kuri ari iza gutera mu bice bya Gisenyi na Ruhengeri. Ikarinda naho igera za gitarama nkuko twabivuze yaterwaga inkunga na leta ya Kongo byanze bikunze hanyuma rero kuba Kitsekedi afite umugambi wo kuba yafasha FDLR ibyo ngibyo ntago ari igitangaza kuko nubundi arayifasha mu minsi ishize twumvise yuko nubundi nabo ubwabo bamufashaga mu mirwano FDLR ibikoresho n'imyambaro yambaye ni ya Kongo ndetse mpamya yuko ubu ngubu batangiye no kubona gashahara ndabihamya yuko kuko ntabwo wajya kurwanirira umukuru w'igihugu wajya kurwanirira igihugu byibura ntacyo ubona kuba rero iyo nyandiko yarayobye ntabwo ari igitangaza kuko n'ubundi barabikora nta nubwo ari n'ubwa mbere u Rwanda rubivuze yuko leta ya Kongo ifasha umutwe wa FDLR ugamije kuzatera u Rwanda ugamije guteraho ubutegetsi gukuraho ubutegetsi bwa leta y'u Rwanda kuba rero perezida wa Kongo abifite muri plan cyangwa se yarabiteganyije cyangwa se abifite muri gahunda ze ibyo ngibyo ntabwo ari igitangaza ibyo ngibyo rwose ndahamya yuko bishoboka iri ya raporo rero ntabwo ntaho ibeshya Ba guhera ku ngoma y'icyumweru gishize nibwo hari inyandiko yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga bigaragara ko ari page imwe yafotowe ikuwe muri raporo nini ngo ni inyandiko y'ubutasi bwa Amerika aho urwo rupapuro rwafotowe ruri isesengura rya CIA yakoze igendeye ku butasi bwa Congo ku kibazo cy'umutekano mu burasirazuba ndashaka ko kino kiganiro tucyubakira kuri iyi nkuru yego ibyanditse bishingiye ku makuru y'ubutasi n'inama by'umuyobozi wungirije ushinzwe ubutasi muri Kivu y'Amajyepfo kwa Zeriti kwa Lesitime Dirungi Dodo
yatanze mu ntangiriro z'uyu mwaka byuko abone ikibazo cya M23 cyarangira. CIA igaragaza ko Yuli Lungi asanzwe ari umwe mu barwanya cyane u Rwanda na M23, ndetse muri mutaramo uyu mwaka ngo yatanze igitekerezo cyo kwifashisha inyeshyamba nka Mayimayi n'izindi mu gukoraho ubutegetsi bwa Perezida Paul Kagame. Ibi bitekerezo bya Lungi byaje yashize ukwezi Perezida Tshisekedi atanze igitekerezo nk'iki ubwo yahuraga n'urubyiruko mu kwa 12 k'umwaka 2022. Tshisekedi yavuze ko muri gahunda afite harimo gufasha abanyarwanda gukora ubutegetsi bafite. Arabifite muri gahunda. Duhere kuri uwo nguwo Lungi Dodo. Baravuga yuko asanzwe yanga u Rwanda nawe mu 23. Ni bya bindi nyine byo kuvuga yuko u Rwanda ruri inyuma yayo mu 23. Arabakombina abahuriza hamwe. Niwe mwanzi abona w'igihugu cye. Kuvuga rero ngo nawe akwiye gushaka abandi banzi b'igihugu cy'u Rwanda agafatanya nabo, ibyo ni ibitekerezo bye, ariko ntago mpamya yuko bizamukemurira ikibazo afite cyo kuba M23 hari aho imugejeje. Ariko noneho yikwibeshya ko kuba yanga u Rwanda na M23 kujya gufasha FDLR agafatanya nayo ngo ize gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda ntago mpamya yuko bizamworohera cyangwa bizamuhira. Karindije mu rwose nshobora kuba nkwanga wowe nta nicyo bigutwaye. Ntibikubuze gukora akazi kawe, ntibikubuze gutera imbere, ahubwo ngasigara ari jyewe uhangayikishijwe n'iterambere ryawe. Kubwizo mpamvu rero kuvuga ngo azafasha FDLR ntako nubundi batagize, basanzwe bayifasha. Ari amabombe bateraga mu Rwanda nibo bayahaga FDLR cyangwa se ikanayasagura mu yo yakoresheje bajya kurwanya M23. Perezida rero nawe igihe yahuraga n'iriya forum y'urubyiruko akavuga yuko byanze bikunze intego ye ariyo guhirika ubutegetsi Tshisekedi yaravuze ngo Rwanda n'abavandimwe bacu ahubwo bakeneye ubufasha bwacu kuko baraboshywe, bakeneye ubufasha bwacu ngo tubabuhore. N'abavandimwe bakeneye ko dushyira hamwe tukabakiza abayobozi babasubiza inyuma. Turabavandimwe nibyo. Abanyekongo turabavandimwe, turabaturanye. Ariko z'ubwo butegetsi yita bubaboshye cyangwa se buhangayikishije abanyarwanda, abanyarwanda nibo babimutumye. Hari umunyarwanda wigeze avuga ati nyakubahwa Perezida rwose dutabare udukize Kagame. Ibyo nta munyarwanda wigeze abivuga. Ibyo nabyo wa mugani ni za politike z'abanyapolitike yagira ngo yumvishe ruriya rubyiruko ko uwo yita umwanzi nawe rwose atamushyigikiye cyangwa se atanamushaka. Wenda ni na politike y'ibihe arimo by'amatora, ibyo nabyo byashoboka. Ari kugerageza kwigarurira imitima y'urubyiruko kugira ngo abereke yuko u Rwanda rwose hari icyo yakora kugira ngo yubahirize ibyifuzo byabo. Ibyo byifuzo by'urwo rubyiruko n'ibyo abaturage ba Kongo urabizi mu minsi yashize barigaragambyaga bajya mu mihanda batwika ifoto n'ibendera n'ibirango by'u Rwanda, ibi byose yagira ngo abereke yuko nabo yifatanyije nabo. Ariko noneho icyo nahamya cyo nuko ibyo ngibyo bitazakemura ikibazo afite cyaye mu 23 itamworoheye. Kubwizo mpamvu rero nkaba mbona ibyo ngibyo ntimvugo z'abanyapolitike bafite uburyo bakinamo politike yabo kandi bayikinira mu gihugu cyabo. Ikibi nuko yayikinira mu gihugu cy'u Rwanda ari nacyo yavugaga. CIA igaragaza ko inama Lungi yatanze muri iyo nyandiko yo mu kwezi kwa kabiri ari uko ingabo z'umuryango w'Afurika y'Iburasirazuba ziri muri Congo zirukanwa kuko ngo ari umufatanyabikorwa mu gushaka gucamo Congo ibice by'umwihariko biturutse ku ngabo za Kenya zitagira icyo zikora n'ibindi byatumye zitakarizwa icyizere muri Congo. Aha, arabyifuza, arashaka ko zitaha nyine kuko yari yizeye ko zije kurasa M23 ntizabikora, cyane cyane ziriya z'abanyakenya. Ubushize mu kiganiro cyabanje nigeze kubikubwira yuko bigeze kwigaragambya bavuga ngo ingabo za Kenya nizitahe kuko barabona zisa n'iz'abanyarwanda,
ngo hari ukuntu ingabo z'u Rwanda zaba zaracengeye zikajya mu Banyakenya aho kugira ngo Kenya ibariyo iriyo hakaba hari y'u Rwanda ariko noneho turabizi neza yuko buri gihugu kigenga kandi nta mpamvu yo kugira ngo ingabo z'aba Kenya yohereze ingabo z'u Rwanda kandi nabo bafite izabo kuba rera byifuza ni bya byifuzo bye nyine by'umuntu uhiriye mu nzu atabura hapfunda imitwe niba gupanga urugamba birakunaniye barakohereza ku rugamba aho kugira ngo utsinsure M23 ahubwo baragufatana ibigo barakwambura intwaro aho kugira ngo ugiye kurwana hatirize ukutirize ahubwo urajya gukina politike ziciriritse iriya ni politike iciriritse ibyo kuvuga ngo reka noneho twiyambaze FDLR igende idukureho ubutegetsi bwa Kigali ngaho noneho nibagerageze tubirebe nibagerageze gusa iyo raporo ibyivuga ni ukuri kubera yuko nibyo byifuzo byabo kandi baranabishaka baranabikora Hanyuma izi ngabo za East African Community wabona hari icyo zimaze muri Congo kugeza ubu zari zikimaze ikihe zabashije guhagarara hagati ya FARDC na M23 M23 iradukundira ishyira mu bikorwa amasezerano yabereye muri biriya bihugu byombi habi Nairobi ndetse ni Rwanda ngira ngo narabikubwiye ubushize ko amasezerano y'i Rwanda ahuza Congo n'u Rwanda nk'ibihugu bifitanye ibibazo noneho amasezerano y'i Nairobi ahuza leta ya Congo n'imitwe irwana nayo ikibazo nuko ahubwo M23 yo ibyo biganira kenshi takunze no kubijyamo ari nabyo ministri w'intebe w'u Rwanda yasabye ubushize ati kukitaza yego kukitaza noneho leta ya Congo nayo ikavuga ngo iyo u Rwanda ruhari ruba ruvugira M23 u Rwanda iyo ruriyo ntago ruvugira M23 ahubwo rugo rushikama kukuri ruvuga ukuri rufite no kuba wenda banavuga ibisa nibyo M23 itekereza cyangwa ishaka nuko u Rwanda ruzi neza yuko M23 ibyirwanira ari ukuri bifite ishingiro M23 iri kurwana ihagarika genocide ikorerwa abanyekongo bavuga ikinyarwanda cyangwa se mu bwoko bw'abatutsi bari hariya muri Congo iri kurwanya genocide kandi uzi neza yuko n'u Rwanda narwo twabishyize no mu mahame yacu never again nta handi genocide yakongera kuba ku isi yose u Rwanda rurebera uko byagenda kose bajyayo kwihagarika ibyo rero kuvuga ngo u Rwanda ruri mu mishyikirano na Nairobi ruravugira M23 ntabwo ari byo kimwe nuko hari ibyo u Rwanda rushobora gushyiraho umukono M23 nayo itabyemera iri ziriya ngabo rero zigiye gushyira mu bikorwa ariya masezerano M23 iradukundira isubira inyuma itanga ibice byose bayisabye ubwo irabakundira ubuvuze wowe nande abagize EAC twese abagize EAC kuko iyi mishyikirano yabaye twese tuba tuyihanze amaso ngo noneho haravamo iki noneho baratangaza iki barasaba iki ese ko bamaze kubitangaza birakorwa mu minsi yashize wajya kubona abantu babaga bari Nairobi cyangwa se bari Rwanda nyamara hari imirwano iriho ibo bitana bamwana M23 bati twe turashaka kubishyira mu bikorwa ariko badushotoye FARDC nabo bati M23 yadushotoye bagahora bitana bamwana ziriya ngabo rero zaraje turebe koko nindi ushotora undi kandi noneho ziziye ubushotoranyi bwarahagaze kuko haramutse hagize ushotora undi ziriya ngabo zatanga raporo ku bakuru b'ibihugu ba EAC bati koko twabyumvise bombe ya mbere ya Katyusha yaturutse ku ruhande runuru indege ya leta niyo yagiye kugaba y'ibitero uwohereza indege warasa kabiri muri defense ya M23 yo igahita iziraha igahita igusimbukana watera Katyusha cyangwa ibindi bibombe dore ko banabifite nayo igahita ya divancinga ahubwo na bya bindi warufite ikabibambura ziriya ngabo rero kuba zihari ubushotoranyi bwari bwaragabanutse hanyuma
unenga uyu mugabo rirungi uvuga ko Kongo ikwiriye gushakira umuti ikibazo cyo gushotoranya ubu Rwanda ititabaje ikindi gihugu cyari cyo cyose muri East Africa bakirwariza bu bwabo aravuga ati twirwariza nta kindi aravuga ati Kongo ikwiriye gushakira umuti ikibazo cyo gushotoranya ubu Rwanda ititabaje ikindi gihugu cyari cyo cyose okay aho noneho yababaye umugabo yababaye umugabo wanguremera ko ari ubushotoranyi bw'u Rwanda oya yababaye umugabo niba we yumva hari ubushotoranyi akorerwa akaba yumva yabukemura yirwanye ubwe ku gitike ntabwo mpamije yuko buhari ntabwo nzi ntabwo ndajya ku mupaka cyangwa se bari ku mupaka bazatubwire niba bari bumva bombi hagurutse yerekeza muri Kongo bikaba ari bwo bushotoranyi mu gihe wahubwo uwo mugabo ubushize ariho twabonye ubushotoranyi bwe burimo indege burimo nari ya mabombe yazaga niba rero yumva yihagije noneho akaba yumva ubwo bushotoranyi buhari kubukemura ubwe ku giti cye bizorohera abazaza gukemura ubwo bushotoranyi yego niba yumva azatera u Rwanda rumushotora kuko rukaba ari umushotora akaba yumva yihagije aje gukemura icyo kibazo cy'ubushotoranye aho ngaho rwose ku Rwanda biroroshye ruzaba rworohewe ibyo bizoroha kurushaho n'izindi shuro zose byabayeho kuko iyi nkuru yagiye ikomeza ivuga ko iyo nyandiko ya CIA igaragaza ko mu mpera za Mutarama 2023 rirungi yanasabye ko ingabo zose z'abanyamahanga zitaha Kongo ikirwanaho cyangwa igahitamo abandi bafatanyabikorwa bashya ishaka okay ubwo niba bishoboye nkuko bahora babisaba izaye yasene zitahe noneho we yishakira abandi bafatanyabikorwa ubwo wenda niya Sadeke nkuko twabivuze ubushize nizamvuga z'abanyapolitike gusa gihe wihame ryanjye nuko ibivugwa n'abanyapolitike nabo mu rwego rwa gisirikare ndabyumva nkanuma ngategereza ibizaba amahirwe nuko birangira nta nibibaye iyi nyandiko rero ya CIA urayumva ute ugereranyije n'ibyatangajwe na President Tshisekedi inyandiko y'ubutasi bwa Amerika twabibonye ko ni raporo n'urupapuro rumwe rwafotowe mu mpapuro nyinshi buri hari n'ibindi wenda ivuga batabashije gushyira ahagaragara bigaragara yuko batushije kuri ako kamwe gusa ariko buri hari n'ibindi bavuga gye rero ntabwo nayipinga iyo igihugu gikomeye nka kiriya kijya gushyira raporo hanze nk'iyi ngiyi ntabwo nabipinga reka tubihanga amaso rwose tubihanga amaso turebe ikizakurikiraho gusa ibuye ryagaragaye ntago riba rikishe isuka uravuga ngo urashaka guhangana na Karine Jabo ariko nawe byanze bikunze agomba gutekereza icyo azakora niba bavuga yuko bazakemura ikibazo bifashishije FDLR na Mayimari u Rwanda narwo rufite icyo gukora ruri standby rurategereje ikizaza ruzahangana nacyo raporo rero zijya zisohoka zaba nziza zaba imbi u Rwanda rugerageza gukora ku buryo buri kibazo icyo ari cyo cyose rubasha kukigobotoramo yaba ari intambara rurayishoboye uzataka u Rwanda bazarwana n'umuhamagara azakwitaba nk'uko yabitubwiye nta kundi numva nta kindi narenzaho hanyuma wa mugani ubu abantu bashobora kwibaza bati u Rwanda rwo ubu ruhugiye kuki mu gihe bano bahugiye mukuru bavuga bati ruri muri ibi ruri muri ibi rwo muravuga ko ruhugiye mu kibundi okay mu byukuri usesenguye wawe u Rwanda ruratekanye abo mu buzima bari mu kazi kabo bo mu butabera bari mu kazi kabo burya njye ngerageza gutemberana mu ministeri yose harimo n'iyi ngabo buri wese ari mu kazi ke ingabo barakora ibyazo barakora patro bararinze imipaka y'u Rwanda bariga baritoza wenda baranagura n'ibikoresho
barabyiga barakora buri kimwe cyose gishobora kuba cyahangana nuwaza guhungabanya umutekano warwo. Nta kindi bahugiyeho rero, nabo bahora biteguye, bahora baryamiye amajanja. Ntabwo bo wenda bari kwegeranya ibikoresho ngo babijyane ku mupaka cyangwa se bavuge ngo aho kugira ngo badutange reka tubatange. Ntabwo ari cyo mvuze ko kandi buye ryagaragaye ryo ritakisha isi urishyira ku ruhande ugakomeza ugahinga cyangwa ugahinga aho ritari cyangwa se ukarikuramo ukarijugunya ariko uraritanga aho kugira ngo rigucire isuka urishyira urariberekera urariberekera cyangwa se ukarisimbuka narikuraho ukarishyira ku ruhande gusa nabo bari standby reka ne kuvuga ngo barajenjetse ibyo ngibyo ntabwo ari byo bahora biteguye kandi kizaza bakundaga kuvuga wanakabiriana na hari kutokana na hari burya niryo banga ryabo ana akemura ikibazo kutokana na hari uko akibona niko bajyaga batubwira unakabiriana na hari iyo yote barategereje rero bari standby umwanya uri wose nibaze ikibazo cyabo kizakemuka. Hari ikintu abantu bakomeje kwibaza cyane bakurikira ibiganiro bivuga kuri ibi bibera mu burasirazuba bwa Congo batari ko se buriya amaherezo u Rwanda na Congo byarwana. Oya byo guhakaniye bwa kabiri kugeza ubu ntabwo mbona ko ntabwo mbona Kongo ya divansize n'ibifaru inyanyagire muri Gisenyi itangirira se kuri moro bavuna hehe hose nta nubwo mbona u Rwanda rwambutse n'ibifaru yego tuzakomeza twitane ba mwana gutyo Kongo iti murafasha ya 23 ariko twebwe duhamya ko FARDC ifatanya na FDLR ariko ntabwo ndabona advance nkuko rwose ujye kubona ubone ibifaru birapfumuye n'aya mitutu yabyo n'ibinyururu abanyagisenyi barahunze bamwe wenda baranirutse batangiye kurira mu modoka baza Musanze baza n'i Kigali bahunga intambara ibyo ngibyo mu bitekerezo byanjye bya hafi ntago mbibona nta nubwo mbona n'u Rwanda rupfumuye rukamenengana muri kariya kajagari k'igoma rugatangira kurasa cyangwa se bakambukira Bukavu ibyo ngibyo ntago mbibona vuba ahangaha cyane ko ubona ko hari n'ibihugu duturanye dufitanye n'ubucuti bibona ibintu bigiye gukomera bakagerageza guhuza imishyirano yarabaye warabonye Angola iza hagati y'u Rwanda n'Uganda warabonye Angola iza hagati y'u Rwanda na Congo iby'i Burundi urabona yuko bitangiye kujya mu buryo gahoro gahoro ntabwo mbona intambara hagati y'ibi bihugu ntabwo iri hafi kireka byananiranye burundu kandi buriya nubwo twe dufite yo FDLR rwose twe baduhaye uburenganzira FDLR kuyihumbahumba ntago byatwara n'ameza ariko bwaratanzwe umoja wetu ama operasiyo menshi ama operasiyo kirya gihugu ni kinini umoja wetu yarabaye na kimya 1 na kimya 2 yacyuye abasirikare benshi ba FDLR benshi pe noneho nabandi baricuka barapfa hanyuma wibuke yuko hari n'izindi gabo zacu zigeze kuvayo tutaye tundabizi igihe 2023 yari yateye Kongo yamaze kwiko mu Rwanda burya iyo 2023 idatera ziriya operation zigakomeza byanze bikunze ubu ngubu FDLR bimaze kujegera burundu ndetse yaranarangiye ariko noneho 2023 yakomye mu nkokora ibyo bikorwa ndabihamya iriya mirwano ya 2023 yakomye mu nkokora ziriya operation ariko ubu ngubu FDLR iba yaramaze kurangira uribuka yuko 2023 imaze gutera havuye ingabo tutahita tunazi yuko ziriyo hanyuma 2023 irinda naho ifata Goma imaze gufata Goma nabwo yuko twabonye intambara ifata Goma ariko ntago twabonye intambara yayikuye muri Goma ntayo twabonye ahubwo buri ya 2023 yakuweyo ni jambo y'ibihugu bikomeye birimo na Amerika aho bari batangiye gufata mbarigo hirya no hino hirya no hino hanyuma aho 2023 imaze kuneshwa ihungiye Uganda abandi baje mu Rwanda
ndetse tukanubahiriza amasezerano mpuzamahanga yo gutwara abarwanyi hirya y'umupaka w'igihugu baturutsemo, mu gihe abacu igihe impunzi zajyagayo batigeze babajyana kure, twe tubajyanye hari ingoma, urabizi ujye ubacaho ubabona military police ibarinze. Nibwo FDR yongeye kwisuganya iratangira noneho yubura bwa bugizi bwa nabi yakoreraga abantu bavuga ikinyarwanda cyane cyane ababatutsi, harimo ya ideoloji yawe yo gukora genocide. Kwisoza mu Rwanda, kugaruka kwisoza mu Rwanda byarabananiye 98 99 bashaka kwikomereza hariya. Nguhu uko rero navuga yuko iyubura ry'imirwano imirwano ya mbere ya M23 yakomye mu nkokora ziriya operation zari zigamije kuzengereza FDLR. Ariko iyo bitaba ubumba nzi neza yuko bose bakabaye baraje, ndetse abenshi baranashize rwose baranashwiragiye, nta ukifuza kumva izina FDLR. Barashwiragiye ukurikije iki? Kira gihugu ni kinini. Iyo barashwe barashwiragira bakajya hirya no hino bagahinduka abasivili. Ariko noneho babona gahenge bakongera bakwikusanya bakanarukirita. Ubara FDR rushingiye ku mubare w'abantu cyangwa rushingiye kuri ideoloji? Byombi. Niba shaka babe babiri bafite ideoloji ya genocide, toujours ni FDR. Hari n'uwigeze kuvuga ngo FDR ni ntikibaho. Irahari nuko ibayeho nawe. Irahari rwose, irahari. Iyo abari yo bavuye barakubwira bati hasigayeyo nk'ibihumbi bibiri, abandi bati igihumbi, abandi 800. Ariko noneho ni bashaka babiri ariko bagikoresha ideoloji ya genocide, iyo ngiyo ni FDLR. Kugeza igihe rero ko no kuvuga ngo nawe ushingiye kuri ideoloji nubwo baba babiri ariko ideoloji nicyo kibazo. Yego, ideoloji nicyo kibazo. Nicyo nari nkubaje, ni ushingira ku mubare cyangwa kuri ideoloji? Ugisubiza harumbikanamo ko ari ideoloji kurenza uko haba umubare. Ariko noneho niyo baba ari ibihumbi bibiri, ideoloji ikabashiramo ikabasibanganamo. Ideoloji ya genocide no gukora genocide n'ingengabitekerezo ya genocide bakabivaho burundu, bakavuga bati tubishingutsemo birarangiye. Ujya wumva umuntu agashinga ishyaka yakumva yazanye ibibazo akabarishingutsemo agatwara igice kimwe, hakaba n'ushinga irindi ryenda kwitiranwa naryo, burya baretse ya ideoloji. FDR nayo rero ideoloji ya genocide bayishyize hasi ikabavamo burundu, baza mu Rwanda bakajya mutobo bakiga amasomo batishyuye azabafasha kubona imirimo hano mu gihugu. Kubwiza mpamvu rero tugize amahirwe ibintu byose byagenda bijya mu buryo akarere kakabona amahoro. Njyewe nawe reka dusoze tuvuga tuti niba intambara y'u Rwanda na Congo idashoboka nk'uko ubivuze, kuba u Rwanda rwakambuka Igisenyi na kuba Congo cyangwa Bukavu no kuba Congo yakwambuka, uravuga uti ntabyo mbona, ntabwo mbibona hafa. So ibi busesenguzi rero tuhadushyushya imitwe y'abantu tubizi icyo dusoza. Yego, mushyushya imitwe y'abantu, ndavuga wowe na bagenzi bawe, ntabwo mvuga njye. Abasesenguzi na harimo n'akazi gusa abantu iyo bari ahantu bagerageza kuvuga ibitekerezo byabo mu burenganzira bwabo mu bwisanzure bwabo, ariko njye mbisoresha kuvuga ngo biragaca handi ntibizerekeze inaha. Icyo gisubizo ntaho ndacyumva. Ni ugushyushya imitwe y'abantu cyangwa ni ukureba posibilite z'ibishoboka? Uragira uti abasesenguzi ni ugushyushya imitwe y'abantu, ahubwo abashyushya imitwe y'abantu. Impamvu bivuze gutyo ni uko hari abasesenguzi bavuga ibintu bikaba byazana tension cyangwa bikaba byazana umwuka hagati y'ibihugu cyangwa mu mitwe y'abantu, bagatangira kwibaza byinshi. Niba ibyo bintu, kuko nta muntu n'umwe turicara kuri iyi kamera ngo ambwire ko intambara hagati y'u Rwanda na Congo ishoboka, nta urabikubwiye, nta urabikwemerera. None mpa muri mu biki? Dore abadushyushya imitwe. Uriya wambwiraga wo muri Congo cyangwa wo muri uyunguye rirungu ashobora kwicara akavuga ati reka ntere ibuye mu gihuru ndebe ikivumbukayo,
mvuga yuko tugiye gufasha FDR ndebe icyo leta y'u Rwanda ikora cyangwa ikivuga uwo ngo ni ugamije gushyushya imitwe y'abantu hanyuma mwe natwe abasesenguzi tukaza tukabisesengura nibyo ariko noneho giye mu rwego rwo kugira ngo abantu ubwo mukamutane boroherwe mukamutane na rirungu boroherwe mu mitwe soza mvuga ngo tugize amahirwe byaba ari indotoze cyangwa inzozi urakoze cyane Viet yego urakoze cyane n'abadukurikiye ari ndikubisa iyo habaye ibiganiro ikibanza ntanzu nta muntu wacu cyumva ntawe ntabwo murabibona murabizi mu gacece ururware rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi teko yivuga ngo Captain Ibrahim Traore ukuriye gatsiko ka gisirikare.